Shiri, the head at Twitter, which I had yesterday, and I did was after. Ah, Shiri, they were Hanukun, Mizzi, have a son now. Who seemed to look at her? She didn't do Fangusha, I copy. Oh, you want your profanaka? Oh, yeah, oh, yeah, go, I want your cook. Oh, yeah, I never could have missed a fit to do the day ever goes. We're not good with it. Oh, yeah, I was sharing no getting one, but in Hammond of two, and we had no harm on her quarry. Shiri. I have no house. Boss, Nina, no, twari turi kumwe nyine turi kuganira mu kazi tubatunyuza hanga tubana ni heza turifasha nyine nawe urabibona twari turi kwifasha. Mana yanjye, ngereka nkubwiza ukuri. Mwibese akazi muza hangaha akazi ni bande bari kugakora, ni bande bari kugakora akazi mwari murimo gukora. Wowe n'uyu nguye muraje hangaha muje hano mwari murimo gukora iki? Akusubose we nimba uri kumwe n'umwana akagira ikibazo mu kazi nta nubwo wajya kumusengera she narinde kugusengera wa mubwiye bose kuko ntanyirukana namusengeraga buriya engineer ari ibintu twavuganye mbere na mbere tugitangira akazi nakubwiye ngo uburyo upanga akazi urambwaga akazi gapanze neza none igihe cy'akazi kiragera amasaha yagera abantu bakajya kwifatira pause urusuregera rwa mbere Niko tabantu nkaba nkupre izamo hano uziko turi mu kazi. Waba nazanya amafaranga yo guhemba abakozi? Amafaranga nka yatangira ubusa ukambara amagofero ngo engineer. Ibi ni biki? Aba ngaba? Boss nani? Ndakwirukana cya mwese mugendere rimwe. Boss nago rwose na nose naga ari ngiye wabatumye hangaho. Urabibona ko ari abakozi nagiye mbasize mu kazi. None reba hano baje. Gose nago nabi. Naga ari ibintu nateguye rwose. Ngiye guhita mbirukana none hangaho ubwo ejo nzahita ntangaza abandi vubavu. Kandi boss akazi kawe ndagakora neza rwose boss. Wigira ikibazo rwose. Gute? Urunurugero mbonye? Eh? Ndabyumva boss ndabyumva rwose akazi kawo wigira ikibazo aba ngaba ikibazo cyabo ngiye kukigaho wigira ikibazo rwose ngiye akazi kawo ndagakora neza kandi ibyo no kukwirukana nzaguceka harya sha tumaze giye kingana iki dukorana ndumva ra mezi atanu boss mezi atanu eh akubwiye ko nta mikino ngengira nta mikino ngira ku mafaranga ndabyumva boss nakubwiye ko yari a dernier avertissement gari ubwa mbere n'ubwa nyuma kunyikira akazi Nago ngira nta magambo menshi fitanye nawe boss nago mbwira rwose nago nzabyongera boss mbabara oya nta kindi ndakwirukana ntago ibi ngewe ibi nje ntago nkina mu kazi ntago nkina n'amafaranga niko mana uyu mpamagaye ni usaba akazi urumva mbivuga abantu bizamaga kuri telefone basaba akazi nkabima wowe gatinyuka wowe Hasone wowe kirana n'amafaranga nago bizongera boss ndakwirukana wowe nago bizongera wenda kwirukana ibi ngibi ibi ntago bishobora kumva mu mutwe ibi ngibi abantu barirwa bakirana n'amafaranga yange baza eh nabivuke ariko sha wundi kuba no meze nk'umuntu wabasha akazi baba kurangaza ni ibintu biba bitumvikana ari akazi kenshi gahari umuntu ashobora kuba yagushyiramo wazansanga mu kazi tukavugana yego boss boss nanjye ntago areka tukazazana kuko nuno mukobwa ndamukunda uyu nguyu ni inshuti yanjye uyu watwazazana natwe tukaduhana akazi rwose nge nuno mukobwa kandi ubundi ujya wumva ikinyarwanda
Boss, ukaduhana akazi rwose nanjye akazi kose ndagashoboye no mukobwa ni inshuti yanjye ndamukunda nubwo dusanze aha ngaha nanjye ngira ni iwanjye ngira iwanjye duhaye akazi rwose twakwiteza imbere nabo twazagaruka no mwibi bishangane wundi wowe wumva ikinyarwanda navuze ko uyu mukobwa hari ibyo nabonye ashobora kuba yabasha kumfasha noneho uri muri bya bindi bibingibi ngusanzemo ngo muzazanane hano ngo umukorana akazi mwogere mugaruke aha ngaha no kuvuga ngo uyu mukobwa muri kumwe aha ngaha niwe ngomba guha akazi wenyine kuko ndamutse mbahanya akazi ntabwo akazi kakorwa cyane hano sani wowe wenda tanga akazi nawe ngo nawe ngo uzakora akazi urabona uyu mwana urabona atabasha akazi gira ndebe sandebe zamura akaboko hejuru ndebe ndebe ko wabasha reba reba hano ndebe reba rihindukira umwana rwose eva kabisa yavamo umuyedi mwiza kuba umuyedi mwiza rwose nubwo nashatse ugende shaka mu kazi kureba ndebera ababosi b'iki gihe koko ubusa ubunjyaniye umugore unjyana n'akazi koko ubusa ubunzavanaho akazi basi ngarura umugore wanjye nurangiza ujyane n'akazi kawe n'ubundi turabaza abakire b'iki gihe bose nyine nanjye kubasaba akazi urashaka akazi se kazi karahari ariko hari ibyo mbona wenda ushobora kuba utashobora ariko akaba amahirwe menshi ndi mbona ushobora kuba wabasha akazi gusa ndabona unagashoboye se wabasha kurira igikoma ibyo mvuga ngo urabizi ndashaka gukoresha agateste kamwe ndebe icyo kumbwira ngo urabizi gusa ntabwo nabyizera ngwino hano kumbeshya ngo muza akazi ngaho kaguru shyira akaguru hano bose ndabizi zamura akaguru aha kumbwira ngo mutabasha no kurira etaje ngo muzamure amantuza sipoza ko hano ari ahantu uzahereza umufundi zamuraho gatoya ndebe urabona aka kazi wowe wagashobora bose nabishobora utari kuzamura utari kuzamura ongera uzamureho uzamure mu gatoya bose wajya ntabwo uri kuzamura